benshi, muri urubyiruko, uri umusore cyangwa se uri umukobwa, rero ni ukuvuga ngo ibyo ari byo byose you will pass through the stage of getting married. Ni ukuvuga ngo uzanyura muri stage ya mariage. Ni ukuvuga ngo uyu munsi rero nimba bitewe n'urugero rw'imyaka uriho, hari igihe ubireba ukabibona biri hafi, ukaba waratangiye kubyiyumvamo no kubikurura no kubyumva, nyine kumva ko wabyegereje umutima biri hafi, bitewe n'imyaka ugezemo, bitewe n'ikigero ugezemo, hari igihe bigenda byikora muri weho, atari weho ubigizemo uruhare, atari imbaraga zawe, ahubwo kubera imbaraga za kamere, za karemano yawe nyine, bikagenda bikuzamo, ukagenda wumva biri hafi, wumva uri kubisatira. Bitandukanye n'umwana mutoya ukibyiruka, bitandukanye n'umwana muto uba ubona ari ibintu atazi ibyo ari byo, abyumva gutyo gusa, ariko ni ukuvuga ngo uko ugenda ukura, uko ugenda uzamuka, weho bigenda nabyo bikura muri weho, kugeza igihe wumva yuko ahubwo uri nkaho uri married, usa nkaho washatse, nyine atari uko ubirimo cyangwa se watangiye no gupanga ubukwe, ahubwo bitewe n'ikigero cy'imyaka urimo, izo mbaraga nyine zikurimo za mariage, izo mbaraga z'Imana nyine, kuko mariage ni department Imana yashyize muri weho, yashyize mu buzima ubwo ari bwo bwose bw'umwana w'umuntu uwo ari we wese. Ni ukuvuga ngo rero bitewe n'imyaka ugezemo, hari igihe wumva ko biri hafi, ukumva urabyegereye. None ikibazo rero uyu munsi ni ukwibaza, ese mariage uri gutegura cyangwa se uri kwiyumvamo, uri gutegura mu mutwe wawe, kuko ushobora kuba utarabona ubwo bushobozi bwo gutegura inzu yo kubamo, ibindi amafaranga yo kuzishyurira abana minerivare ndetse n'ibindi, ariko byanze bikunze mariage ni ikintu gitegurwa hakiri kare, kandi kigategurwa mu mutwe wawe, kigategurwa mu bwenge bwawe, mu bitekerezo byawe, kabone n'ubwo waba nta bushobozi na buto ufite, ariko iyo spirit uba uyifite mu mutwe wawe, uba uri kuyitegura. None ikibazo mfite ni ukuvuga ngo uri gutegura mariage imeze gute? Kuko hari amoko atatu ya mariage, kandi aya atatu yose abaho, abantu bayanyuramo, bamwe banyura mu bwoko bumwe, abandi mu bundi, ndetse n'abandi mu bundi. Ni ukuvuga ngo rero wewe uri kunyura mu buhe bwoko bwa mariage? Ni ukuvuga ngo aya moko atatu rero ugomba guhitamo bumwe, gusa njyewe ndakubwira bumwe nguhitiramo, gusa niba wumva bitakunyuze ni amahitamo yawe, ugomba guca mu nzira zose ushaka, ariko hari ubwoko bumwe bwa fulfilling your desire ikaba connected na real meaning of getting married. Ni ukuvuga ngo hari desire imwe ushobora guhitamo, hari amahitamo amwe muri aya atatu ushobora guhitamo ubwoko bumwe, bugahita bukonegitinga n'igisobanuro nyacyo cya origin of marriage, cy'inkomoko ya mariage. Ni ukuvuga ngo rero reka ngusabe kugira ngo ukore subscribe kuri uyu muyoboro, kugira ngo video izakurikiraho cyangwa se ikiganiro kizakurikiraho, kandi ntabwo kizarenza umunsi w'ejo, I promise you, uzamenye ngo aya moko atatu ni ubuhe ngomba gufokasingaho, gutegura mu mutwe wanjye, nubwo ntarategura inzu, ntarabona amafaranga, nta n'ibihumbi 100 mfite, ariko just my mind, your mind igomba kubitegura hakiri kare, ku buryo uzagenda uzi ibyo winjiyemo ibyo ari byo. Rero reka dukomeze kujyana ibihe byiza, abo tubonye bwa mbere mwakora subscribe kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu, kandi ibiganiro bigenda bitwubaka umunsi ku munsi. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ikindi, niba ari ubwa mbere, I beg you to subscribe kugira ngo dukomeze kugendana umunsi ku munsi. Mugire umunsi mwiza.